Turanezerewe kandi turabashimiye mwikaze muduhaye kuba dukurikiye bari hirya no hino, abari mu gihugu cyacu mu Rwanda ndetse n'abari mu bihugu bitandukanye ku migabane itandukanye. Ndabashuhuje mu izina rya Yesu. Ni njyewe kandi ugarutse, ndi Pasiteri Alphonse Uyisenga. Murakoze mushumba, nanjye uri inyuma y'amarido ndi Pasiteri Moise. Reka mbasengere, hanyuma mugabure icyo Imana yashyize ku mutima. Amavuta y'Imana kubeho mushumba. Mana nziza, turagushimiye kubw'umugaragu wawe, mukoreshe nk'uko usanzwe umukoresha kandi ahinduke umuyoboro mwiza, abo mugende ugeze amazi ku mitima isaraye. Dusengeye cyane abazaryumva bose bazabohoke, bazakire neza yawe. Kristo, turabasabiye kandi twinginze kugira ngo imbaraga zawe zibe muri we, bityo abera bawe bagubwe neza. Tugucire bugufi kubw'uyu mwanya, kibaro kibi cyawe mu izina rya Yesu. Amen. Karibu mushumba no kuvuga icyo Imana abashimiye. Imana ibaha umugisha kandi Imana ibagirire neza mwebwe abadukurikiye bari hirya no hino, kandi abankurikira mbonereho no kubashimira kuri channel Uyisenga TV. Imana ibaha umugisha kandi mugubwe neza aho muherereye. Uri mu kazi se, urimo uragenda, uri mu modoka se urayitwaye, uri mu kazi gatandukanye, ni ukuri ndabashimira umunsi ku wundi, kandi nongera no kubiyegereza mbabwira ngo Imana ijye ibaha umugisha. Hanyuma rero uyu munsi tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana riboneka mu gitabo cy'Abami ba kabiri. Turasoma ku bice byaho 5, duhereye ku murongo wa mbere turasoma n'uwa gatatu, kandi tuze no gusimbuka dusome n'umurongo wa 14. Aravuze ngo Namani umugaba w'ingabo z'umwami w'i Siriya yari umutoni kuri shebuja kandi w'umunyacyubahiro, kuko ari we Uwiteka yaheshaga Abisiraheli kunesha. Yari umugabo w'umunyamaboko w'intwari, ariko yari umubembe. Murongo wa gatatu, bukeye umuja abwira nyirabuja ati icyampa databuja agasanga umuhanuzi w'i Samariya yamukiza ibi bibembe, Imana ishimwe. Tusimbuke ku murongo wa 14, haravuze ngo nuko aramanuka yibira muri Yorodani 7, nk'uko uwo muntu w'Imana yari yamutegetse. Uwo mwanya umubiri we uhinduka nk'uw'umwana mutoya, arahumanuka. Imana yacu ni ishimwe. Nshuti bene data bakunzi bacu, tugiye kuganira aya magambo y'Imana dusomye. Tugiye kuganira kuri uyu mugaba w'ingabo w'i Siriya witwa Namani. Hanyuma turongera kandi tuze kuganira kuri uyu muntu w'Imana bita Elisa. Ndashaka kuvuga iki kuri aya magambo? Bibiliya iratubwiye ahangaha i Siriya nk'uko inkuru zitangira, hari umugabo wari ukomeye mu gihugu witwaga Namani. Bibiliya iravuze ngo Namani yari umugaba w'ingabo, ndetse Bibiliya iravuze ngo niwe Imana yaheshaga Abasiriya kurwana intambara n'Abisiraheli bakabatsinda. Ariko uyu mugabo Namani yari afite icyubahiro, ndetse yari akomeye mu gihugu, yari uwa kabiri ku mwami w'i Siriya. Ariko ikibazo, Namani yari umubembe. Namani yari abembye. Bibiliya iratubwira ngo mu rugo rwa Namani igihe bateraga i Siriya, ngo baragiye mu byo banyaze, ngo banyagamo n'umwana w'umukobwa, aramuzana amugira umukozi wiwe mu rugo. Ngo igihe kimwe akajya yitegereza shebuja. Ngo akabona shebuja afite ibibembe byuzuye umubiri. Nimvuga ibibembe usubize amaso inyuma, urebe uko ungana, urebe icyubahiro ufite, urebe ubutunzi ufite, ariko urebe n'ikibembe kiba ku buzima bwawe. Gukomera kwawe ntabwo bivuze ko utaba ufite ikibembe. Uyu Namani yari afite ikibembe, umubiri we wari ubembye, nyamara Bibiliya iravuze ngo niwe Uwiteka yaheshaga amaboko yo gutsinda Abisiraheli, ariko nyamara yarabembye. Gukomera kuba umutunzi ntibivuze ko utabemba. Namani ngo mu rugo hari agakozi gatoya kamukoreraga imirimo ya buri munsi, ngo karangije kitegereza shebuja kamugirira imbabazi. Imana iguhuze n'umuntu wakugirira imbabazi akakuyoboraho ikibazo cyawe n'ikibembe cyawe cyakirira. Haleluya, Imana yacu nishimwe. Umwana yegera nyirabuja aramubwira ngo icyampa databuja akagisamariya agasanga y'umuhanuzi ngo yamukiza ibi bibembe Namani afite. Bibiliya iratubwira ngo umugore wa Namani ngo atashye aramubwira ati databuja mugabo mwiza, naje kumenya ko muri Isiraheli i Samariya hari umuntu w'Imana kandi wakurambikaho ibiganza uburwayi bwawe n'ibibembe byawe bigakira. Ngo arangije Namani arazamuka aragenda ajya kwa shebuja, ajya ku mwami, aramubwira ati mwami nyagasani, nyandikira urwandiko runyemerera kujya mu bundi bwami, kuko namenye amakuru yuko i Samariya hari umuntu w'Imana kandi uri bunkize uburwayi ndwaye. Ngo umwami ararumwandikira, ngo umwami amaze kurumwandikira ngo arangije afata amatandiko ashyira ku ndagobe, umwami amuhereza abagaragu, amuhereza ingabo zo kumurinda, ngo barangije urwandiko araruzana arwoherereza umwami. Umwami yamwandikiye amubwira ngo nohereje Namani umugaba w'ingabo kugira ngo aze akire, kuko aho ngaho ari hagomba gukirira uburwayi. Ngo umwami akirusoma w'Abisiraheli ngo arangije avuga amagambo akomeye, aravuga ngo si njyewe, ngo ibi ni ukwanduranya, ibi ni ukunyendereza. Umwami anyohereza urwandiko, ni njyewe ukiza ababembe ibibembe byabo. Ngo Imana isura igenderera umuhanuzi wayo Elisa, iramubwira ngo hamagara umwami umubwire ngo murekeze kugira ngo amenye Imana iba muri Isiraheli. Imana yacu ishimwe, haleluya. Ngo Namani araza. Aha ngaha ndi kuvuga kuri Namani n'ikibembe, ariko kandi dusubize amaso inyuma. Ndimo ndashaka no kuvuga ku muhanuzi w'Imana ku buzima bwawe. Ngo Namani araza ageze kwa Elisa, ngo ahagarara mu rugo, umwami Elisa ahagarara hejuru mu nyubako, ngo yitegereje abona umugaba w'ingabo w'i Siriya ahagaze mu rugo. Aramubwira ati genda ujye kwiyuhagira mu kidendezi inshuro 7. Ngo Namani akibyumva arangije aravuga ati njyewe narinzi yuko uri bumanuke ukaza ukandembarembya ibiganza ibibembe byanjye bigakira, none urambwiye ngo ninjye kwiyuhagira mu kidendezi inshuro 7. Ngo umugaba w'ingabo ararakara cyane, aravuga ngo ariko ubundi wace Damasiko, izi nzuzi z'iwanyu i Samariya ziruta iz'iwacu Damasiko. Aha ngaha icyabiteraga Namani byamutewe n'icyubahiro, yumvaga ko Elisa ari bumanuka akamurambikaho ibiganza, nyamara Elisa ubutware bwari muri we bwagombaga gutegeka amurambitseho ikiganza cyangwa atamurambitseho ikiganza. Reka nkubwire wowe muntu ugiye kudukurikirana, Imana iguhuze n'umuntu w'Imana ugukuraho ikibembe ku buzima bwawe. Wirebe icyubahiro ufite, wirebe umwanya wicaramo, reba ikibembe ufite, Imana iguhuze n'umuhanuzi w'Imana wabasha kugukuraho ikibembe. Gukomera kwawe ntibivuze ko ikibembe utagifite. Icyubahiro ufite ntibivuze ko ikibembe utagifite. Namani yari umugaba, yari umuntu ukomeye, yari uwa kabiri ku mwami, ariko Bibiliya itubwiye ko yari abembye. Nshuti yanjye, Subiza amaso inyuma urebe mu rugo rwawe, ni ikihe kibembe ufite? Ufite urugo rwiza, ufite inzu nziza utahamo, ufite imodoka nziza ugendamo, ariko nyamara hari ikibembe kiba ku mutima wawe, hari ikibembe kiba ku mubiri wawe. Ariko reka nkubwire, waba ufite inzu nziza ukaba ufite umugore mwiza, wariko ufite ikibembe cy'uburwayi, ufite ikibembe cya diyabete, ufite ikibembe cya sida, ufite ikibembe cya kanseri, ufite ikibembe cy'umutima. Ariko ndagutangariza nkubwira ngo Imana iguhuze n'umuntu w'Imana, iguhuze na Elisa ku buzima bwawe kugira ngo agukureho ikibembe. Ibibembe ni byinshi, ibibembe bigira amazina menshi, ibibembe twabyita uburyo butandukanye, kuko no kugira amafaranga kunanirwa kubaka bikakubaho, icyo ni ikibembe, kuko wananiwe kubaka nyamara abandi bubatse. Imana yacu ishimwe, haleluya. Ushobora kuba ufite ibiryo, Imana yaraguhaye ibiryo, ariko ufite ikibembe cy'uburwayi. Barakubwiye ngo uzajya urya ibijumba byokeje, uzajya urya imyumbati yokeje, urya imboga zitogosheje, nyamara ufite amafaranga utemerewe kuyarya. Reka nkubwire ngo Imana iguhuze na Elisa, agusengera iyo ndwara iri mu mubiri yaguteye ikibembe, iyo ndwara ivemo, hanyuma ubashe kurya. Kugira amafaranga ntuyarye ni ikibembe gikomeye. Haleluya, Imana yacu ishimwe. Ufite ikibembe, ufite amafaranga, ufite ubutunzi, ariko nta mwana ugira. Nshuti yanjye, ufite ikibembe cyo kutabyara. Egera umuntu w'Imana, egera umuhanuzi w'Imana Elisa. Ba Elisa baracyahari, nubwo hari ba Gehazi, ariko na ba Elisa barahari. Kandi mwibutse ko ba Elisa bagendanaga na ba Gehazi, ariko Elisa na Gehazi baratandukanye. Rero reka nkubwire, wizinuka Imana kubera ko wahuye na Gehazi, haracyari ba Elisa bagukuraho ikibembe. Haleluya. Haracyari ibyiringiro ko uburwayi urwaye wabukira, haracyari ibyiringiro ko kunanirwa kubaka Imana yakubakira urugo, haracyari ibyiringiro kubukora abandi ukubukora ugahomba, nyamara abandi bakora bakunguka. Nshuti yanjye, reka nkubwire, icyo ni ikibembe cyo kudakora abandi bakora, ariko hura na Elisa wabasha kugukuraho icyo kibembe, amaboko yawe akayahumanura, hanyuma ukagenda ugakora nawe ibintu bikemera. Iyo dusomye mu bice bibiri dusanga ngo ubwo Elisa yamaraga gutandukana na Eliya, ngo yahingukiye i Yeriko. Ushobora kuba warahuye n'abahanuzi benshi, ariko ikibembe ufite ntibakikuvaneho. Waba uri mu Rwanda, waba uri hanze, ikibembe ntabwo kidasanga umuntu. Ikibembe cy'urushako ntaho kidasanga umuntu, ikibembe cy'imikore ntaho kidasanga umuntu, ikibembe cy'ubukene ntaho kidasanga umuntu. Ariko hura n'umuntu w'Imana akubashe kugusengera, agukureho ikibembe cyabasa ubuzima bwawe. Haleluya, Yesu ashimwe. Bibiliya itubwira iki? Iratubwira ngo ubwo Elisa yahinduraga amaze kwambuka Yorodani atandukanye na Eliya, ngo yaraje agera i Yeriko. Ageze i Yeriko, ngo abanyamudugudu n'abanyagihugu baramusanganira, bamenya ko Elisa ari umuntu w'Imana. Nyamara i Yeriko hari haraciye abahanuzi benshi, ariko nyamara abahanyuze ntibabamenya. Ariko Elisa ahageze, ngo akigera ku nkike z'umuryango, baravuga bati, muntu w'Imana, iki gihugu ureba ni cyiza, n'uyu mudugudu ureba ni mwiza, ariko amazi yaho ararura, ndetse n'ubutaka bwaho burarumbya, ntawe uhinga ngo yeze. Elisa arababwira ngo nimumpereze imperezo nshya. Iyo wahuye n'umuntu w'Imana, iyo wahuye n'umuhanuzi w'Imana, ndagira ngo nkubwire ngo ikibembe kirahunga, ubutaka arabuhumanura, ibyabo byahumanye birahumanura. Ngo Elisa arababwira ngo nimumpereze imperezo nshya, ngo bamuhereze n'umunyu. Aragenda amisha mu isoko y'amazi, amisha mu butaka, arababwira ati nimwumve uko Uwiteka avuze. Aravuze ngo aya mazi ntazongera kurura, ntazongera no kwicana ukundi. Amazi arayavumura. Nshuti yanjye, amazi yawe yarahumanye, ibyawe byarahumanye. Imana iguhuze n'umuntu wo gusengera ibyawe kugira ngo bihumanuke. Haleluya. Ngo Elisa arababwira ngo arangije ngo n'ubu butaka ntawe uzongera guhinga ngo arumbye, ahumanura ubutaka. Baramureba baramumenya. Imana iguhuze n'umuntu w'Imana, Imana iguhuze n'uhumanura ibyawe byamaze guhumana. Ngo Namani, dusubiye inyuma, ngo Namani arangije aravuga ngo no, njyewe umugaba w'ingabo w'Isiriya, ni gute wambwira ngo ninjye kwigaragura, ninjye kwidumbaguza mu mazi? Iwacu Damasiko hari byose. Nshuti yanjye, amazi ntabwo ari amwe. Aya mazi yari arimo Yari arimo igisubizo cya Namani. Ngo Namani arangije ngo arivumbura aragenda, ati niba utamanutse ngo ndebe arembyeho ibiganza, ntabwo najya muri ziriya nzuzi kuko ni wacu Damasiko zirahari. Ngo ageze mu nzira abagaragu be baramubwira ngo databuja, iyaba agusabye ikindi kintu gikomeye ntabwo uba ukimuhaye, nkaswe kukubwira ngo genda mu kidendezi hariya hepfo wiyuhagire wibiremo 7. Icyo kintu kirakuremereye, reka icyubahiro ufite, ahubwo urebe ikibembe kikumereye nabi. Ufite ikibembe cyo kwirukanwa mu kazi, akazi kose ugezemo ntugatindamo, barakwirukana kandi bakakwirukana nta mpamvu. Wa mugore we, reba ikibembe ufite, urashaka urugo rugasenyuka nyamara nta makosa ubifitemo, wanasubiza inyuma ugasanga nta ngeso mbi zigusenyeye. Icyo ni ikibembe cyo kutubaka. Wa mugabo we, unaniwe kubaka atari ukubuza ubwenge bwo kubaka, ahubwo ikibembe kirakugendaho, kirimo kiratuma utubaka, kirimo kiratuma urugo rwawe rudakomera, ruhoramo amahane. Hari ikibembe kiguteza umuryane hagati yawe n'umugore. Ariko Imana dukorera, Imana dusenga, ndasenze nkubwira ngo niguhuze n'umuntu kuvanaho icyo kibembe, ubashe kubaka ugire amahoro. Kuko burya indangagaciro z'umugabo ni ukugira urugo, no kugira agaciro k'umugore ni ukugira umugabo. Pawulo abyandikira Abakorinto yaravuze ngo ntabwo umugore yabaho nta mugabo, ndetse n'umugabo ntiyabaho nta mugore. Ariko uyu munsi abana, ikibembe cy'abana, abana baranywa ibiyobyabwenge, icyo ni ikibembe. Abana barakunaniye, icyo ni ikibembe. Ariko Imana iguhuze n'umuntu wahumanura ubuzima bw'urugo rwawe, abana bawe bakaba abana bazima, abana ngo kuko biratubwira mu migani ngo umwana ufite ingeso nziza anezeza, ngo ariko umwana w'ingeso mbi n'imico mibi ababaza nyina. Nshuti yanjye rero nkurikiye, unyemerere negera umusozo mwene data. Imana iguhuze n'umuntu umwe, iguhuze na Elisa wo kugukuraho ikibembe. Bibiliya itubwira ngo Namani aragenda ariyuhagira, ngo yibiye 7, ikibembe yari afite kimuvaho. Nshuti yanjye, ngwino wibire, ngwino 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 uhure na Elisa, yongere agukure icyo kibembe. Wishingira ku cyubahiro ufite, wishingira ku butunzi ufite, ahubwo ushingira ku kibembe cyakubase kandi cyazengereje ubuzima bwawe, cyarakuzonze urabizi, ariko wikwihagararaho. Namani yihagazeho, abagaragu baramubwira bati no, wikwihagararaho, iyo agusaba ibirenze ntububikoze. Emera uce bugufi, wehure na Elisa. Imana iguhuze na Elisa wanyawe, ntuhure na Gihazi, kuko nuhura na Gihazi araguha ibibembe biruta ibyo wari ufite. Imana ibahe umugisha bene data, ndabakunda, mugubwe neza, mugire amahoro y'Imana kandi ndabakunda. Hanyuma mwihutire kumva iki kiganiro, nugifungura ugitangire kandi unagikomeze, kandi ikindi ujye ukirangiza kugira ngo wumve icyo Imana ishaka ku buzima bwawe. Hanyuma mukore subscribe, mukore share, mudufashe kugira ngo ivugabutumwa rigere kuri benshi, kandi mukore like. Hanyuma kandi muduhamagare, mutugire inama, mutubwire natwe ibyo twakongeramo cyangwa icyo twabaganirizaho. Imana ibahe umugisha. Hanyuma rero nomero mwadushakiraho ya buri munsi igendanwa ni 078 50 64 018. Imana ibahe umugisha. Nakagaruka. Senga Imana, Imana yacu bwite, kandi wowe utubera amaso ku manywa ukatubera amaso nijoro, twongeye tukugiriyeho umugisha wo kumva ijambo ryawe. Ijambo ryawe ritubwiye ku mugabo ukomeye cyane mu gihugu cya Siriya. Uyu mugabo yari umugaba w'ingabo, ariko Bibiliya yatubwiye ngo uyu mugabo yari abembye mu cyubahiro yari afite, ariko uyu mugabo yari abembye. Mana ya Aburahamu na Isaka, mu rugo rwiwe yari afitemo umwana w'Umunyisiraheli. Aramubwira ati cyakubwira wajya iwacu i Samariya, wahura n'umuntu w'Imana akagukiza iki kibembe. Umugabo rero agiye i Samariya ahura na Elisa. Nsengera buri wese ugiye kudukurikira, nuzadukurikira, Mana umuhuze na Elisa, wabasha kumukuraho ikibembe cyabasa ubuzima bwe. Nta wundi wabishobora rero, nta n'undi watanga ihishurirwa ryo kugira ngo umuntu amenye Elisa wa nyawe. Ni wowe wenyine, ni wowe wayobora umuntu. Ngaho rero ibisigaye bikorwe nawe, kandi Mwuka Wera ibyo tutavuze n'ibyo tutagejejeho ku mitima y'abantu ibyo byabashakaga, Mwuka Wera akomeze kubibagaburira no kubibasangiza no kubibahishurira mu izina rya Yesu, amen.